Ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Gasuku Media TV uno muhungu w'abanyarwanda Jesus wamipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazi ibintu byakomeye mwoka byaramwe ngira ngo murabizi abatuye muri leta zunze ubumwe za Amerika nakomeza kugenda nkora video nyinshi cyane z'impuruza mbabwira nti mwoka byaramwe ibintu bimurimo ni mutitonda ibintu biraza kuza kubakomerana cyane ibintu byakomeye cyane ibintu byakomeye cyane mwoka byaramwe we narabibabwiraga ariko narababwiraga nta muntu ntabwiye ndamubwira nti ibi bintu wishoyemo ibi bintu urimo ukora nabi bizakugarukaho bigeze so kugeza amajinga yangaya abanyafurika cyangwa se abanyarwanda bamwe na bamwe batangiye guca ku binyamakuru bikomakomeye cyane nanjye nyiri kubabwira hangaha nyiri umunwa wijigo ntaraca ku binyamakuru bimeze hari abantu bamaze kundusha umunwa ukajya kubona ukabona arimo arajya ku binyamakuru runaka barimo baramubaza didimanga avuga ngo uyu muntu ko narinzi kasanzwe avuga neza atadidimanga nta kibazo cy'ururimi mu kuvuga byagenze bite kandi twarajyaga tumubona avuga ibintu by'ibyongereza avuga ibiki mu makaritse n'ibiki byose none ahangaho umuzungu atangiye kumukoresha interview byabaye ibibazo byabaye ngo you know like yekoyo we narababwiye ndababwira nti mwoka byaramwe abatuye muri leta zunze ubumwe za Amerika cyane cyane kuri business irimo irakorwa muri Amerika ahitwa muri Arizona bita Sober Living Home ndababwira nti mwoka byaramwe ibi bintu mugende mubikore neza ibi bintu mugende mubikore ntanda mufite mudakururinda mubikore mugendeye ku mategeko igihugu cya leta zunze ubumwe za Amerika kigena abantu bati no deskizo amipango ibyari byo byose ashobora kuba ari umusazi abandi bati njyewe rwose deskizo amipango ndanamwanga sinshobora kumva ibyo kivuga kiriya gihungu abandi bati kiriya cyo rwose ni ibintu njya kivuga sinjyana nabyumva sinjya nkurikirana YouTube channel yacyo abandi urumva no mu gihe cyo kubwana wa reka tubanze tujye muri Bible kwanza ho gatoya ndabahereza ingingo eshatu kugira ngo mubashe kubona ibyo mbabwira ibya mu gihe cyo kubwana wa imana y'ubwayo yaganirije umugabo bita Noa burano wa yari inshuti imana cyane iramubwira iti Noa nzagusha imvura kandi yo mburi zica abantu n'ibintu abantu bose bangomeye izabahitana ati sasa rero wowe kwa kuri inshuti yanjye ndetse n'abandi bantu bashobora kuza kumvira uzagende ukora ubukangurambaga nk'ubu bukangurambaga Jesu Kristo wa mipango yihaye gukora una ugenda ubukore no waragenda akora ubukangurambaga abantu bakajya babona bakavuga ngo Noa ni umusazi ubundi Noa ni ikigoryi abandi nyine babona ko Noa ashobora kuba tuzuye mu bwonko arakomeza arubaka yankugera yubaka igihe imvura yaje nibwo abantu bahise bibuka ko Noa burya atari umusazi ko Noa burya aganira n'Imana ko Noa burya yari afite Saint Esprit muri aka kanya njyewe Jesus Kristo wa mipango mfite Saint Esprit nakomezaga kugenda mbabwira mwitonde abatabizi bino bintu mugire mubaze mutubaze tubabukure tubafashe tugire gute abantu bati no Jesus Kristo wa mipango agira amagambo kwanza avuga ari coding abantu kwanza abo ngabo ni babandi bo mu gihe cyo kugano wa nonanga batangiye kugenda babona imvura mwoka byaramwe ariko mwamvugiye amen ahantu muriko natangiye kugera mu mavuta namaze kugera mu mavuta ready kuko ngiye gutangira sasa kuvuga kugira ngo na wa wundi tarigeza byumva neza amaginga yanga yatangire kubyumva ariko mwari muraho so abantu narababwiye ndababwira nti nimba mugiye gukora no business Sober Living Home murumva ni business irimo ibintu bya health ibintu by'ubuzima bw'abantu mugerageze mu bikore mu buryo bwiza bweme n'amategeko mugerageze mukurikize rules and regulations z'igihugu cyangwa se za leta kugira ngo anytime igihe cyari cyo cyose ushobora kuba wahura n'ikibazo ubashe kuba wagira backup cyangwa se wenda wagira uko ukikuramo cyangwa se uko wagufasha kukivamo abantu baravuga ati Jesus Kristo mpango warasase wowe
ati twe turimo turayora amafaranga we warasaze abantu ntago bashatse kunyumvira murege nongere baherezo ndi rugero rwa kabiri kuko wende rugero rwa Noa hari abantu batajya bumva vuba bashobora kuba simbizi ndeka gutukana kuko none ahangandi mu ndabwiriza so hari ikindi kintu cyongeye kubaho mu gihe cya Sodoma na Gomora Imana yabwiye bamwe mu bantu bayo yakoranaga nabo icyo gihe ati nyamara uriya mugi wa Sodoma na Gomora nzawurimbura noneho abandi bantu nyine bavuganaga n'Imana bya hafi baragenda bahabaga inshingano zo gukora ubukangurambaga nk'uko kwagiye ndi umukangurambaga ariko abantu bashobora kuba bifata nk'ubusazi noneho abantu baragenda bakora ubukangurambaga bakajya babwira indaya z'i Sodoma bakabwira bagete eh atenca Imana izarimbuza iki gihugu muriro mwokabyaramo bagiye kubona babona ibishashi by'imiriro bitangiye papa ati we ni gutangira kwibuka ariko hari igihe wibuka ugasanga byabaye trotar abantu barimo barakora no business ya sober living reka nongere mbahumurizeho gatoya ntago biri aba trotar uracyafite umwanya wo kuba wahindura ibintu byawe ubu none n'amasaha 48 ejo nabaga amasaha 72 uyu munsi n'amasaha 48 narababwiye ngo mureke tubafashe gushaka ibyangombwa byihuse mu buryo bwiza vuba kugira ngo utangire gukora business yawe ufite n'ibyangombwa ndababwira nti nyamuneka abantu mwagiye mukajya gufata amazu muzi neza ko umuzungu uyita John hari abantu bamuhaye amacheke umuzungu uyita John cyangwa se check kazanditse ngo William akabwira ngo azabahereza ngamazu ayo mazu ntago ashobora kubona ibyangombwa nongere mbibasubiriremo kandi mwakomeje kuyakoreramo nababwira mukaba ngo Jesus kuzamipango ikintu kimwe mugomba kwibuka ni kimwe leta zunze umwe za America zikipinga all information and data so nokuvuga ngo ahantu hari inzu yari yarafungwamo aga company baba bayizi sifite address so ntiugire ngo wenda ngo wowe ngo ruzafata bamwe wowe rugusige ntago bishoboka so ariko umuntu cyafata amahirwe yo kuba umuntu yabafashe kandi bigakunda so abantu ndababwira nimwoka byaramwe ibi bintu bya nibo murakora mugerageze ntimuzane minda mukururinda ugasanga umuntu mu nzu y'ibyumba bitatu mu nzu y'ibyumba bine arimo arafata agacucikanya abantu agashyiramo abantu 15 abantu 8 n'abandi ngo bakajya kwakodeshereza amahoteli abantu baraye kuri hoteli barazuye video zarafashwe ngira ngo murabyibuka babikoze mwese no yenda seze cyane so nawe murabizi neza ukuntu byagenze ntago ari ngombwa kwirirwa jyewe nongera kubisubiramo murabizi they watching America they always watch barabanza bakakureka ukizihirwa ukabyimba ariko hari ijya kugira kuri kibuga cy'indege ugira ngo ugiye kujya nk'ahantu bagahita bakati subira yo shahura urajya hehe ko tugigufite urajya hehe hari bamwe byamaze kubaho already abantu batatu tumaze kuvugana none aha ngaha bambwira bati Jesus kuzaba mipango turakora iki banki yanjye ntago ikirimo irakora turakora iki abo nagira ngo njye muri Afrika ngiye kujya gukora wire transfer nohereza amafaranga gutya na gutya banki ya freezing barambwira ngo still on hold turakora iki narababwiye ndongera bisubiramo kugeza amaginga yanga ndongiye bisubiyemo so ibyo ngibyo ntibyanyu ariko muracyafite amahirwe nababwiye ngo amasaha 48 umuntu utaramamagara mu masaha 48 ambaza icyo gukora so nta kibazo uzagenda ugakina impapuro zive muri IRS ufite uko uzavugana nabyo ufite uko uzavugana nabyo kandi ufite uko uzanabyaranja so abantu rero bashobora kuba barimo barambaza ngo none Jesus kuzampanga ko twakomeje kumva ibibazo biki muri business ibyo bihagaze bite reka nongere nibwirira abo bantu bafite icyo kibazo ndetse n'impungenge business iracyari nzima imeze neza cyane icyo gusa kirimo kirakorwa harimo harakorwa investigation ku bantu bakoze nabi icyo cyo rwose ntago nakibabeshye ariko business ni nzima imeze neza nta kibazo ku muntu wese urimo urakora ibintu mu buryo bwiza umuntu wese ukora ibintu mu buryo buciye mu buryo bwemewe n'amategeko mu buryo nyine busanzwe business iracyari nzima cyane kandi irimo amafaranga menshi cyane so icyo nabwira abantu bashaka gushora muri business mushore muri business mwabanje kuvugana with the right people abantu bagufasha kubitekerezo bizima ibitekerezo bishobora gutuma nubundi utazigera uhura ikibazo na kimwe
nakomezaga kugenda mabwira iri jambo rikaze nongere ndibibutse nabwiraga abantu aho kugira ngo ugende uje kwikubira ibifaranga byinshi cyane wafata umuntu mu expert ukamukira muri company yawe akagufasha kugira ngo ubashe kuba wakora ibintu mu buryo bwiza kandi mu buryo bwemewe n'amategeko so abantu banze kunyumvira abantu bavuga ngo Jesus uzampanga ashobora kuba ari umusazi agira ibigambo byinshi cyane maginga yangaya uyu munsi wa none nibo bantu bagiye gutangira kuba baracyane mugeje Jesus uzampanga n'ubwo nzakomeza nkigumira kuri YouTube nivugira ibi ngira gute impereza abantu impuruza mbira abandi gutyera gutye mbira abandi gutyera gutye gutyera gutye gutye ku munsi ndimo ndakira call z'abantu bagira ngo kuri 40 ku munsi umwe bambwira ngo ngiye banyoherereje ipapuro muri mailbox kivuga gutye ngutye ngutye okay tukirebe tukakirebe so si shaka kubivuga ibirimo yerege ndabizamo ariko gusanya ndi kugira ngo nkubwire ko ibintu byakomeye kandi ntagaruriro ibintu byakomeye nta nigaruriro business kuyikora rwose ni sawa cyane ariko gerageze ushakwe umuntu ubizi neza urajya kubona ukabona umuntu avuye muri Europe umuntu avuye muri Canada umuntu avuye hehe arimo araza akimara kuhagera agatashinga business agatangira no kwikoreramo ndetse na family ye n'ibiki byose nta numwe muri bo uzi ibintu bijyanye na healthcare nta numwe muri bo wigeze akora kuri no business kandi akomeza gusa akumva ko nyine ngo arimo arakira ibifaranga birimo biravaho nyine ngo ni manu irimo iramanuka yirengagiza ko hari ibintu bimwe na bimwe arimo arica ari ibintu bimwe na bimwe yakagombye kuba akora kugira ngo anytime nibaramukaho moje se raporo imeze gute ibyo ngibyo ntaga ni ngombwa ko mbivugaho ibyo ngibyo kaba ari akazi kanje so iyo ushaka ko ibintu bya bigenda mu buco ugomba kumpamagara itarabamagara simbizi so nongera guhumuriza barimo ragenda bahura n'ibibazo by'impapuro n'ibiki byose mbabwira ko muracyafite amasaha 48 mwampamagaye byacamo kandi umuntu yagerageza kureba uko bigenda nongera kubwira abandi bantu nanone narababwiye ku kijyanye n'imisoro ndababwira nti mwokabyaramwe ibi bintu mubikora ibishoboka byose muyora ibyo bifaranga ariko mwibuka ikintu kijyanye n'imisoro mwishyura imisoro kuri leta ntabwo ibyo bifaranga byose ushobora kugenda ukajya kubyikubira $50,000 by'idolari cyangwa se $100,000 by'idolari wafashe mu kwezi ngo noneho ngo ubijyane gutyo nta musoro urabijyana hehe nta musoro weho shaka ariko sha utekereza ko waguhaye amafaranga we abatiteze ko agomba kubona remboursement mujye mukoresha brain mutekereze sinzi mpamvu ariko sha mujye guhura n'ibibazo reka nikomereze jyewe narababwa nzakomeza ngumanga kuri YouTube ndimo ndaza nseka so icyo nababwira cyo business ni nzima murabizi neza ko iyo ushaka gukora ibintu bizima ubugomba gushaka umu expert kugira ngo agufashe ibindi byo rwose abarimo baragenda bahura n'ibibazo abarimo baragaragaraho nkaho barimo barashimuta abantu ngira ngo namwe murabizi neza ko byanze bikunze biba bigomba kubakoraho narababwiraga bati hari system trick mugomba gukoresha kugira ngo uzare abantu mu buryo bwemewe ukorane n'abantu biciye mu mucyo apana kugenda ku muhanda gusa ngo ugiye gufata umuntu ngo urashimuza hari n'abarimo barajya ku muhanda bakabwira umuntu ngo hey you wanna get sober let's go ntago umusobanuri iby'umujyanyemo ntago umubwiye iby'umujyanyemo ahubwo namujyanye n'ahantu muri store usumugurira drink usumugurira ibiyobyabwenge ngo kugira ngo mujyane be careful aka ka video ndabizi neza ko kari buze kuza kubakora ku mutima iyi video ndabizi neza ko icyo cyo ni ikintu nzi neza niba utarakira urupapuro ugiye kurwakira mu minsi mike niko bimeze so mugerageze ibishoboka byose mu fixing ibintu hakiri kare icyo cyo nicyo kintu nakubwira nongera gushimira abantu barimo barakora ino business mu buryo bwiza kandi mu buryo bwemewe n'amategeko muri abantu b'abagabo cyane kandi icyo nabifuriza ni ugukomeza kurya amafaranga mukomeze murya amafaranga kandi mukomeze mwaguke buranaze gukoresha cya kijambo cya rwa rusenzi w'urutinganye ngo nukwanda ariko njyewe ndavuga ati mukomeze mwaguke business yanyu zaguke cyane abantu rero muri murakora ino business mu buryo bwiza nanone ikindi kintu nababwira munshake mumpamagare ari akantu kagakoryo kamwe gusa mbacaga kubabwira ariko nkakabwira umuntu ni personal ni ukuvuga ngo mugerageze ibishoboka byose njyewe nakira buri muntu wese iyo mpamagaye ariko nongere mbasubiriremo kumpamagara ugiye kunganiriza gusa kandi nanjye mbafite ibindi bintu bitwakora ndagucaje
mafite ibindi bintu nyinshi nakora mafite izindi kora nakwitaba so mugerageze ibishoboka byose ako kantu mwibwirize kuko mu ka Pepsi ariko ntanduga n'ibindi goya. Yes, iyi ni Kasuku Media TV ni wa muhungu wa banyarwanda just kizwa mpanga icyongere mu nkuba mukore subscribe cyangwa mururire.